nyine undu wa mbere ko bampa igihembo cy'uwa mbere ubuye undu wa mbere ayi hari ikosa nibuka nigeze gukorera mama wanjye biramubabaza tu iryo kosa ubundi njyewe kera nanywaga inzoga cyane ibizi abantu b'i Burundi ibyo bintu barisanzura cyane uramutse utwite ubu tuvugana n'iki wakora ubu ngubu yego kera nari nteye nk'abahungu cyane nyine numvaga najya nkora ibintu by'abahungu tu ubundi ngiyeyo hari umufana nibwo nkina nyine umva mba ngomba kwigaragaza kamera dumu ari we kuzabana n'abaye mu mama mfite utwara nyine ndi mu rugo nanjye ndi umubyeyi tu umva bizaba bimeze bite ikaze kuri UC Sports TV uyu munsi tugiye kuganira na Kantore Sandra akina umukino wa basketball ubu tuvugana akinira ekipe ya APR Basketball Club ariko siyo ekipe amaze gukinira gusa araza kutuganira ku buzima bwe atuganira ibyarimo muri no minsi ndetse na kazoza ka Kantore Sandra abamaze kumubona bamuze kuri Dome wiriho neza Dome amakuru y'iminsi ni meza Kantore bivuga iki uba wabaje ababyeyi Kantore nyine kumva nyine ari nk'umuntu w'intore sinzi uko nabivuga nyine intore kera nyine hari intore zabyinaga urazizi yes kandi bariya abantu nyine bakoraga ibintu byiza nyine ni nk'umuntu w'intore tu wow ariko kandi ni abahungu intore si burasi nyine zarabakobwa ya umeze ute se umeze neza Dumi se ryo ryaje rite kuko nabivuze ni Kantore Sandra ariko abakunzi ba basketball bakoze kuri Dumi Dumi nyene ni iriya ndirimbo ya Peace Square yitwa Dumi oya iya ndirimbo nyene niyo banyitiriye Dumi byari biri aho nyene ndi kwivugira icyo gihe yari igezweho nyene igiharawe ndi kwivugira ngo Dumi Dumi gutyo gusa nta bintu byinshi noneho ari umukinnyi twakinana turi gusangira sinzi ikintu yaraje kunsaba niba yari bagira izina ryanjye ahita avuga ngo Dumi gutyo nyene bose ahita bikanga niko yitwa se bahita bavuga ngo ye niko yitwa abose nyine bahita batangira kuri mfatisha gutyo kubera twari dufite ba Sandra babiri muri ekipe bahita bavuga zatumwita Dumi wow Dumi riza rite riza rite hanyuma mukane ndi kuvuga ngo ubu ukina muri APR ariko du na ekipe maze migihe kinini biterwa n'iki kuki kubera icyo utajya uhinduranya cyane nyine hari igihe ubura ahantu ukaba umeze neza nyine wumva nta kibazo ufitanye nabo numva nyine nahaguma hari igihe nyine ushobora kubona andi matima ashaka wenda yo mu bindi bihugu hano hafi ako nyine bikaba ngo ko tutumvikana neza nkumva nyine naguma muri APR ko ariho meze neza kandi abandi atari banyemerera byinshi kurusha ibyo mbona muri APR andi ma ekipe wakinye ni ayahe hano mu Rwanda ni APR gusa kuva naza kandi natangiriye Burundi wow muri APR burumazemo nk'imyaka ingahe naje ndumva muri 2013 ça fait 7 ans wow APR igufashe neza kibazo rero ya uraza kwituganira kuko uyimazemo igihe ni APR yize kugira gahunda yo gukinisha abanyamahanga iza guhindura buri gukinisha abanyarwanda gusa uraza kutubwira izo APR ebyiri reka dusubire inyuma gato tuvuge kuri Dumi mukanye nibwo wabwira guti usibye mu Rwanda na kini APR ubundi Dumi ni umukobwa wa kangahe mu rugo avuka ganahe avuka ryari nimba nta kibazo njye ndi umwana wa turabana barindwi mu rugo ndi umwana wa kane ko abakobwa bane n'abahungu batatu navukiye i Burundi aho bita Munyakabiga Nyirakabiga Munyakabiga Munyakabiga niyo navukiye nyine maze gukura tujya kuba mu Ngagara Mungagara niho nyine mba Mungagara niho byitwa ko tumaze igihe ubu ngubu ari naho tubana ababyeyi batuye ndumva aho ngaho mba aho ngaho nibwo natangiye gukina basket uza kugera mu Rwanda gute
Rwanda naje nyine nje kwiga ami des enfants. Wow. Eh muri Sinyafo ndaje nyine ngizinaha nibwo apeur nyine bumvishe ngo hari umwana we Burundi yaje kwiga inaha kandi azi gukina ibintu nyibyo tu avuga ati si umwana siko yaje twamufashe nyine ko tumukeneye kandi naje muri kiriya gihe bari bagiye kwirukana abanyamahanga nyine kubasezerera. Uhita uza gutyo uza muri ekipe ya APR. Noneho uri kutubwira uti usa nkaho watangiye basketball ukiri mutoya. Tunyuremo gate ubuzima bw'ubwana Dumi yabayemo yarameze ate. Nyine mbere ntaraje muri basketball ubundi nakinaga football. Wow. Nyine papa wanjye yakunda football cyane anayikina yabaga na présent ma team nyine atandukanye. Noneho nyine nakuze nyine nkunda football nkiri umwana. Nina nyine byo mu quartier nyuma nza kujya no muri equipe nyene yahantu nari ntuye nyine muri quartier hafa aho ndakina mu equipe yo muri championnat nina football nyene mari gihe nyuma nyine mama wanjye yakundaga ko nsha ko najya muri basket. Wow. None rimwe yaje kundeba ndi gukina match ya football noneho aram nyine bantaye hasi nakinaga nyine n'abantu bakomeye cyane noneho aba ngo hasi nguye hasi nyene ahagira ubwo havuga ati mara yanjye mwana wanjye nyinshi ngeze mu rugo narubwo arenze kwayibura avuga ati mbabarira ntuzongere gukina muri bariya bantu kuko uri hano wakurusha imbaraga iki kandi ni ibintu bisanzwe umuntu yagwa nyine no muri basket mwana wanjye wazigiye muri basket nyine ni ibintu nkuru najya ntiyagiza nyuma ho nyine nza kujya muri basket ukuntu nayigiyemo hari abana twiganaga bakina basket. Noneho na noneho abo bana yabundi ntabwo nkunda kujya mu kintu numva ngo nige ibintu byose bishya nabizi neza najyaga mbabaza tukaganira mbwa ati nyine basket igenda gute bakambwire tu marche iki double ibintu nk'ibyo nkumva nyine ni ngenda nzangede basimbizi tu tukaganira bakajya no muri entraînement nkabaherekeza ku kibuga nkajya ndewe umutoza wawe akajya mbwira ako se aka kana nakahe si wazaye muri basket pinjye nkina football ntago naza coach nagiye ariko ndeba nicaye mbaherekeza buri gihe noneho rimwe ndiyo ngoza ndavuga ati maze kumenya byinshi reka noneho nzagenda ndagenda nyene umunsi wa mbere nyine nkinye aravuga nusukora uranze kuza hano utabizi se ni ibintu bike nakwereka ariko wumva hari utunyuso nyine uzihangaye sawa nzajya nsa ubwo ni ubwo natangiye gukina nyine basket gutyo nkomeze nta kibazo ni ubwo natangiye gukina basket ntangira nyine mu bana kubera hari Burundi hari ukuntu haba nyine ekipe ya mbere ikaba ariyo bita yo muri premier division haba ama division haba premier division deuxième division ubwo premier division bayitaga A deuxième division bakayita B ariko mbere muri B ndumva yakinaga nyine competition zo muri B ariko mbere ko ngera muri B hari indi bita B prime cyangwa se niho abana nyine bakiri basha bazakumenyera kugira uzatangira kujya gukina amatch muri B njye ntangira aho ngaho muri C gake gake nyine umutoza akajya ndeba iki ako nyuma akajya avuga ati umwana yavaho umukinnyi mwiza akajya nyitaho egoko na kinyi gihe gito muri C nyine nk'amezi ahita nzamura muri B arambwiye ati uzaze gukora ama entraînement muri B kuko muri B bakoraga saa kumi muri A bagakora nyine 18h nijoro se nyine bazaga nka saa munani akatubwira tuzi izo saha arambwira wowe uza saa kumi ntangira gukora entraînement muri B nkina na championnat ndumva narakinyemo saison imwe ubundi nyine witwaye neza muri B barabazamura abakinnyi wenda batatu tubazamure baje muri A hari n'igihe ushobora kuguma muri B imyaka itatu nyine babona ko nta kirenze ukina iki ariko njye nyine nagize amahirwe muri B nakinyemo saison imwe gusa bahita banzamura njya gukina nyine muri comme division muri A ubwo nyine bikomeza kugenda biza ariko niki cyatumye byihuta do donc tubwire niki cyatumye uwo muhanga kuko ubu tuvugana
hari umukobwa ukurusha basketball mu Rwanda buriya barahari ko nabo tubwira hari uwo ubona ukurenze okay nyene ntabwo ari kuvuga ko ndenze ariko barahari nyine babizi bandi nkanje yego ariko uri uwa mbere tubwizanye ukuri nyine undi wa mbere kuko bampa igihembo cy'uwa mbere uyu buriya ndi uwa mbere yego rero tubwire noneho niki cyagufashije kuba umukinnyi mwiza muri basketball cyamfashije njye nyine ubundi iyo ngiye mu kintu ndagikunda kabisa nkitanga uko nshoboye n'umutima wanjye wose ndakora cyane cyane ko nanakuriye n'ahantu ibintu by'imikino babikunda cyane nyine mu Burundi cyane nyine noneho nyine ngiye ndakora ngira discipline ni umwanya uhagije nyine wo kwitegura tumva warakoze ntago wabajije mama ariko mama kweki wa donc urumva ubutuvugana ndabizi mama ari proud yawe bihembo ufata izina ryawe aravuga ati mfite n'umwana w'umustar ntago ndo namubaza uti mama kuki byagenze bite ko kuki wamitiyemo basket nyine nuko nawe nyene kera yakinaga vole yigeze kwimbiraho na basket bisanzwe byo kwishura umva yumvaga nyene nakina iyo mikino kuko yabonaga football ntabwo ari ibintu byanjye tu ya dume ajya yibuka nk'agakosa yakoze mu bwana hari nk'ikosa wakoze mu bwana utajya akunda kwibagirwa ikosa nakoze hari ikosa nibuka nigeze gukorera mama wanjye biramubabaza tu iryo kosa ubundi njyewe kera nanywaga inzoga cyane ubizi abantu b'i Burundi ibyo bintu barisanzura cyane noneho icyo gihe nari nagiye nyine nasohotse nagiye mu kabari kunywa noneho ndataha tugiye naje okay najyaga nta n'ikindi gihe nta kibazo none icyo gihe nta nijoro cyane mande poje noneho ndakomanga no kuba namenyereye gukomanga kuri portable umuzamu nyine akaza akankingurira uyu munsi nyine mama wanjye niwe yari yantegereje yanze no gusinzira yari yicaye muri salo niwe yavuze ati umwana sha uyu munsi ntabwo rwose inshyi ziri bumuri noneho ndi gukomanga kuri pata nyine numva kuko nanga no gusona kugira mu nzu atabyumva nyine najya nkumbanga gato umuzamu agahita nyumva noneho mama wanjye nyine ahita aza ukingura kuri portail ndikanga ati hayi nka birakazi ndagenda nyine ngeze muri salo ngiye kujya kwiryamira yambwiye Sandra waje hano ndaza noneho ageze arambwira ene ninywere bya tabi arambwira ngo Sandra gukandisha ngo hagara ukagurukamo turebe ngo hagara umunota turebe ndahagarara biranga nyine ndahagarara akanya gato ngo reba ngo ariko ngo wabaye nyine tangira nyine kumbwira ibintu bibi aza no kumbwira ikintu nyine numva nyine ko namuhemukiye mu babaje cyane arambwira nyine nabi cyane ariko njye ntabwo nari mbyitayeho nyine mpita nigira kuryama ndavuga ati biramureba turumva zigeze hano nyine njya kuryama ariko byaramubaje cyane ibyo kose nyine numva nakoze rikabaza mu wanjye ariko nyuma byaje gushira nyine ubu ngubu bumeze neza mu kanya gato uravuze ngo abarundi ngo ahanini muri isanzura biterwa n'icyano babisanisha na hariya ni ari amazi ni Tanganyika ngo nibitera ngo kunywa cyane ntabwo mbizi niba ari ibitera gusa nyine Burundi nyine abana babo kenshi bakunda kuba liberty ihagije kajya nyine gukora ibyo bifuza nyine ibintu nk'ibyo ariko njye ni ukubera kugira nzinywe cyane kera nari nteye nk'abahungu cyane nyine numvaga najya nkora ibintu by'abahungu tu wari umeze nk'abahungu ubikomojeho du amakuru mfite nanze kugutuma amafoto nuko ngo
wambaraga costume ugashyiraho congo na karevate bya by'abantu ariko mbere yo kunsubiza icyo kibazo reka tunasuze abarundi bose baherereye ahantu hatandukanye bakurikiye iki kiganiro bari kutwumva mbwira nyine ukuntu ngo wambaraga mu buto bwawe Gufasha umwanzuro wo kureka kwambara nk'abahungu byari byagenze bite ryari 2014-15 hagataho yego nyine sinavuga ngo byagenze gute nyine kera nyine najya mvuga ngo ngiye kandi ngo ubungubu ngo nzajya nambara imyenda abakobwa ntabwo ikibazo ngewe ushobora kuzahinduka ndabwiye ati kandi iyo ngiyeyo mpindutse mbashaka ikintu nkijyemo nyine samples avuga ati nge ubungubu n'impinduka ntabwiye ati ushobora kuzahinduka ndi umukobwa wese akantu koza apana yabyo byo kuvuga ngo njye nambara nyine ngo ipantaro nyine isa nk'imfashaho gati kambwira ati njye ushobora kuzahinduka nambara twaduka butura tugera hano tujipo bibarenge ngo ntabyo wakora sawa tu betting ngati sawa nzabikora rimwe nyine nza kwasanya avuga ati reka ariko uyu munsi njya kuri ya match namba ya kajipo njya kuri ya match nyine ya basket y'abakobwa n'agapira na sandali ndabyambara gutyo abantu bose bavuga ntabwo bishoboka ko ni ndumi yawe gutyo bamwe akangesha birakubereye iki kuva aho ngaho ndavuga ati nzajya niyambarira gutyo. Wow. Ubu twavuga ko ari mama wakunze watumye ukunda basketball. Yego. Hari ubwo abashobora kuba badukurikiranye bashobora kuba bibaje bati ese ko akinira APR y'Abanyarwanda wenda akaba akinira ekipe y'igihugu bigire Criado akaba akinira ekipe y'igihugu y'Abarundi. Ngiye nyine ubundi mfite umubyeyi wo mu Burundi, mama wanjye, papa wanjye n'Umunyarwanda. Kuko nyine mbere nabagiye Burundi ntabwo nari nzi ko nzaza gukina nyine mu Rwanda ubwo batura ekipe nasiyonali nyine nk'umurundi kuko nari mfite umubyeyi umwe w'umurundi ubwo ngeze inaha mu Rwanda nabwo nyine narakinye ariko ubu mfite nasiyonalite y'abanyarwanda kubera kwanjye ni umunyarwanda ariko ntabwo nyine nabasha gukina ekipe nasiyonali y'u Rwanda kubera FIBA nyine yarabyanze yaravuze ngo ntabwo bishoboka kuko nakiniye iyindi ekipe nasiyonali senior kandi y'Abarundi ntabwo nyine byashoboka ko mpindura ngo mbe nakine Rwanda. Ibyo ni ibintu byumvikana. Hanyuma tubwire ni gutegura match iyo nk'iyo mufite match ni gute utegura match bitandukanye n'abandi bakinnyi. Match rero ngewe kwitegura kenshi ubundi nge hari ukuntu ndi umuntu utuje nyine mu gake udakunda kuvuga ibintu byinshi iyo mfite make nyine ndaryama nkaruhuka bihagije nkuko baba bidusaba noneho kuko iyo dufite make nyine tujya guhura ahantu nyine kuri restaurant tugasangira nyine na ekipe bumva baza kudufata tukagenda gusangira umva umuntu aba yiriwe ajyanye mu rugo ategereje nyine ko baza kumufata tukajya gusangira n'abandi nyine turi hamwe tuganira nyine biri aho ngaho tukajya tukarangiza tugakora nyine agahenyo gakeya nyine ka mbere ya match then tukagenda nuko nguko negura match hanyuma
ubwo aho ni imbere ya match no ku munsi wa match Duma bameza ate yitegura nka match ku munsi wa match nyine nkunda mba nicecetse wenda numva nka music nyene muri telefone izabizi zose nyene niturije tu cecetse ndera abandi yagiye abantu bari gutera story ki ako ngiye nkunda kujya nyina nicere tu nge nyine ntekereza nyine bati ah match nyine buriraza kugenda nyine gute ya ubwati umunsi ngomba gukanira ngomba kina gucyaye nuko nko mbamize ubiterwa n'iki du kuko nibyo uri umuntu utuje cyane niki kibigutera ntabwo mbizi nkunda kwiberaho ntuje tu twavugaga mu kanya gato ko ukeneye ekipe y'igihugu y'abarundi nayo yitwa inamba mu rugamba Mheruka mwebwe ryari twe mu Rwanda ni ikibazo kipe y'igihugu nibaho Je mheruka 2011 nyine nibwo numva nayikiniye nyuma yaho sinzi niba barigeze kongera gusohoka rimwe nako byibuka ariko nago nagiyeyo Harya wambara nimero kangahe Nimero 9 Ngira rero impamvu Nambura nimero 9 Impamvu rero cyero wundi namburaga karindwi nakundana nimero city bya atari kubera nyine mfana Cristiano enchiki niyo nakundaga noneho muri ape haje kubura jezi imwe habura nimero city ndumva niba ari ikabutura imwe yari ya nimero city habuze isenga noneho orizi ko iyo muri gukina ya mfite ama match baba babwira ati ko mugomba kwambara nimero imwe iyo competition ya city ubwo byangombwa ko ni nambara nyene city ku zindi jezi izo ngizo zindi ndi buhindure kandi bitemewe tuvuga ati se kweli biragenda gute nyuma bahitambwiye kandi urabizi uri umukidora tukenera buri gihe ugomba kuzafata nimero ihoraho mbitekereza nyuma ndavuga ati base nzi yambariye 9 nambara 9 nyine gutyo bisanzwe nyine nusoza kariyeri utekereza nko kuzaba umutoza hafi kabisa wumva se uzakora nk'iki nzakora nk'ikira ndashaka utundi tuntu nkora nyine nk'utu business aho ngaho amafaranga bwa mbere Dumi yakoreye muri basketball nangahe nangahera muri basket i Burundi se ubwo ndavuga i Burundi uko ari wowe na hehe Burundi ubundi rero sha i Burundi iyo ukina i Burundi na kintu nyine ubona cyahatari i Burundi ubundi ubikina nk'uko ubikunze niyo mpamvu babanza gukundisha ibintu ukabanza gukunda ikintu ugakina ntacyo ubona ariko nyuma nyine ukazabona ishyamba noneho nta kintu ntabwo baduhembaga tukakinaga nyine cyokoze ikintu twakoraga badukoreye ahasebyo nyine tukajya gusangira abantu ukinywera icupa nyine urabyumva nawe abanyafanta bakazinya abanyinzoga bakazinywa nyine akinabonaga ndumva amafaranga twabonaga ni kwa kundi nyine dusohotse nyine nko mu mazone 5 avuga ati ikipe nyine turayigenera tuno dufaranga iki nabwo nkaga sandola ndumva bikagenda bizamuka gutyo bitewe n'imyaka yindi bigenda bihinduka wow sandolari mu gihe twebwe Fred de Mission ekipe yari yose ni amadolari 700 ariko zone 5 y'amaclubs iyo mwasohotse buriya nka apeli abahaka akantu kangana gute oya ntabwo ari ku 700 ariko nyine araho ngaho ntabwo yakera muri 700 ego adutubwire nk'abakobwa mukina basketball mufatwa mute si ubundi gukina basketball byatunga umuntu basket nyine ubu ngubu ndumva yatunga umuntu kubera hari igihe umuntu akina akagira icyo abonamo wenda dufate nko mu bana nyine ugasanga abantu bagiye babona ama scholarship nyine hanze cyangwa mu ma university nyine hano mu Rwanda atandukanye ugasanga bashobora gufasha kwishyura umwana aya mafaranga ugasanga ntugiye kwako umubyeyi wawe
ubugire nyene ngo omikiki wenda hakaba hari izindi shaje umubyeyi yari gukora ariko kubera nyine imikino basket cyangwa indi mikino bamufashamo bakamushyura iryo shure ikindi hari wenda n'udusale babagenera abakinnyi ukaba nyine utavuga ati njyewe umubyeyi wanjye ndamusayiki aka kantu buri munsi maramusayiki nta nakwigurira akantu ntarinze nyine kubwira umubyeyi ngo mu mikimiki ikindi hari n'abantu babona akazi kubera nyine basket cyane ubungubu biri mu bahungu ariko ndakeka no mu bakobwa bizagiramo ndumva basket yatunga umuntu hanyuma mbwira ni izihe manuro yaba ari umutoza reka tuvuge ku mutoza yigeze kuguha zikagufasha muri game manure yigeze kuma akunda kuduha nyine icyambere ni umuntu wese tujye twibuka gutangira match neza buriya iyo match itangiye neza nk'akata ya mbere ni iby'ingenzi tu kenshi biguha shusho ya match nyine nziza ushobora gutangira nabi nyuma bikagenda neza ariko akunda kudusaba nyine mujye mutangira match neza ikindi nyine ntitugacike intege muri match nyine abantu ugomba kugwana nyine kugeza ku munota wanyuma nyine ntuka giving up wow ese ndumva hari ukuntu nyine nka kuriya tuba turi muri stade ugasanga nk'abafana barimo barawenda barimo barasakuza mwe mukinira nyine ku bibuga byegereye abafana n'iki byose mukontrola gute iyo sound iva mu bafana namwe kugira ngo mubihuze donc mugume muri match ufana rero ngiye ubundi biterwa n'umuntu hari umuntu muri we abakunda umufana n'undi nyine ashaka kubona umufana nyine ibyo yari afite bikamufana akagira n'ubwoba iki cyane ko ariko ko kuri make z'abakobwa kenshi ntabwo haba hari abafana nyine cyane keretse iyo wenda babanje nyuma yacu bakina nk'abahungu aho ngaho nyine abafana baba baje tu ariko njye nyine nacyo ubundi njye nkunda umufana ubundi njye iyo hari umufana nibwo nkina nyine umva mba ngomba kwigaragaza akamenya dumu uwo ari we kandi ikindi ubundi njye nkunda match za finale cyane kurenda izindi match za finale ewana mba ndi mu kazi kose tu nuhe mukinnyi dumu afata nka role model we hano mu Rwanda se yego ndumva nawe mu Rwanda nawe hanze se ahane dukunda kwimenyera ngo NBA usanga rwose nk'abakobwa tubazi ariko ashobora kubona role model ari umuhungu njye nyine mu bahungu muri NBA role model wanjye ni Stephen Curry nanjye se nkubeshye njye niwe wanjye kabisa hanyuma se ninde ufata nk'umukinnyi ukomeye muri basketball y'u Rwanda nyine mu Rwanda avuga ati ndamuha igikombe sugwe nindera amwe ngo ndakimuha ko benshi bose se ko hari abashoboye benshi nyine mbona radiyo ariko mitemo se nindera ubu ngubu nyine nk'uyu mwaka se nisise sisi uramwemera se n'umuvandimwe n'umuntu wanjye ni impanga yanjye subize wawe ndabishane hanyuma dumu amarushanwa mpuzamahanga wakinnye tubwire ayo wibukamo wavuze atangaya rwose nakoze buri kimwe turanatsinda tumera neza amarushanwa wakinnye mpuzamahanga ni muri Tanzania ndumva ari ibya vuba umwaka ushize 2017-2018 ndumva nyine twagiye muri zone 5 gukina niho urabizi tuhadura na za Tanzania Uganda Kenya Ethiopia icyo gihe nyine ntabwo ubundi muri zone 5 ntabwo twitwaye neza cyane yego twabaye ba kane ariko nubwo hari igihe mushobora kuba nyine muba nyine inyuma ho gato ariko ukaba ufite uburyo nyine witanze muri iyo kompetisiyo ugakina cyane iki noneho hakagera aho batanga n'amatrofi nyine ku bakinnyi bose bitwaye nyine neza mu irushanwa ndumva
twabaye ba kane ariko nyene nabaye bamaye trophy nyene yo mu best point guard rumva nyene baratora ku myanya yose bagatora kuri rimwe kabiri gatatu mbese nyene cinq majeur akazitora nyene za competition n'agatora na MVP na top scorer noneho nge nyene bantoye nko mu best point guard rumva ni shema kwa mu equipe nyine ya kane ariko nkaba ndumenere wa mbere muri yo competition ye ni byiza cyane ndumva iyo ngiyo yego yeah nk'imidari cyangwa ibikombe gako mojo ni ikihe ufite mu bubiko bwawe kigihe mufite gikomeye kiye mufite gikomeye nyine ni MVP okay hari genje mbona ama trophy ya MVP na best point guard nyinshi ubundi nizo mbona izo ngizo ebyiri izo ebyiri nizo nkunda kubona cyane umwanya nkinaho nkaba wa mbere nkabona MVP rumva MVP ndumva nizo numva nyine izo ari nziza nishimira cyane wow ninde watumye uba uwo uriwe ubu ngubu tuvugana ninde wagize akamaro muri kariyeri yawe wagize akamaro muri kariyeri yanjye na ababyeyi nyene kuba barandekuye nkajya mu mikino kubona abana bakoga kenshi nyine hari avuga ati ahubwo se urajya mu mikino iki akumva nyine wabaho ngaho mu rugo ntukajye ibintu by'imikino ngo zakomera ngo uzagira iki barandetse nyine ndagenda ndumva aribo nshimira cyane ashimira n'umutoza nyine wanzamuye i Burundi yanzanye muri basket ankura muri football ya coach ekipe ya Beko Stars i Burundi yitwa Laza nyine yanyigisha ibintu byinshi kuri basket kandi mbyumva vuba mbitahura vuba nawe ndamushimira cyane nuhe mukino ukuza mu bitekerezo cyane umukino unza mu bitekerezo cyane utari nka basket football tubega tukuri ibyo dumi dusoke no ku tundi tubazo tuba turi aho ngaho ni gute dumi amenya ko ari mu rukundo mbese icyo kibazo ko gikomera kirakomeye cyane mu rukundo se by'urukundo ahubwo se ni ibiki hari ukuntu nyine wumva avuga ati ndumva uriya muntu nanjye ndakumukunda nyine ubimenya gute hari igihe nyine ubona umuntu ukabona nyine uramwishimiye ukumva nyine ni guhu yawe tu waw ni ikihe kintu noneho wumva mu buzima utarakora ariko wifuza kuzakora ntarakora ati kimfite tageti nzagikora nyikira rwose ni nifuza kuzakora yego nko muri future nyine nifuza nyine kuzabana n'abaya mu mama mfite utwara nyine ndi mu rugo nanjye ndi umubyeyi tu umva bizaba bimeze bite nyine mba nibaza ukuntu bizaba bimeze nyine numva bizaba ari ibintu byiza kwicara mu rugo nyine kumwe na sheri n'abana aho ngaho na sheri n'abana dumi sheri we buriya ugiye guhitamo sheri wagendera kuki umugabo dumi azahitamo gushyingiranwa nawe ni umugabo uzaba ameze ate wese ngewe imana izama nzamushima uko yamumpaye kuko ushobora kuvuga ati ngo nshaka ko uzaba ameze gutya ugasanga ntabwo mubonye iki ariko w'imana izama nyine nzamwakira gutya uzampa ubona ko dukwiranye uzamwakira nayo nk'ubisirangiye none hado nta nimugoroba wenda nk'isi ikarangira ni iki dumi yazibukirwaho n'abakinnyi bakinanye abakinnyi mwakinanye nk'ubisirangiye ni iki bazibukira kuri dumi ikintu bazibukira kuri njyewe ni uko abakinnyi abanziho hari ukuntu baziho ko ntujemo ukuntu bavuga ibintu byinshi ikindi ni uko hari icyo nyine naberetse wenda nko kuri basket yanjye abavuga ati
Dumi afite uko yakinaga iki yitanga gucya mu kibuga eh ndumva nibyo bazajya binyukira. Niki Duma atinya mu buzima? Akinenya. Ninyanya no umuntu memukira. Injiki. Ndamutinya. Ari imbwa ni pusi Duma yatunga iki? Mu rugo. Natunga imbwa. Kubera iki? Imbwa nyine ndumva numva nyine nyikunze tu imbwa agiye imeze ubona imeze nk'umuntu imbwa urayigisha ikintu ikaba nk'umuntu kuvuga iti ibintu byose ikabyumva umva imbwa ari sawa cyane. Uramutse utwite ubu tuvugana n'iki wakora ubu ngubu? Yego. Nyine nta mubyara. Kuki utatekereza gukuramo inda? Aya biba bikaze. Biba ni umugisha. Dumi, dusa nk'aho tugana ku musozo. Sa nk'inama ugira wagira abana baba batekereza ko gukina wenda basketball ari iby'abahungu, ko nta musaruro umuntu yabikuramo, utubwire n'icyo umaze gukuramo. Abo bana bagiye kumva ubutumwa bwawe bagenderaho. Nyina abana icyo nabwira cya mbere gukora siporo ni byiza ntacyo bitwaye. Siporo ni ikintu nyine umuntu akora ushobora no kugikora ikagufasha ibintu byinshi. Hari abantu baba barwaye nyine ushobora no kuba urwaye ugakira kubera siporo. Ejo bundi numvise interview umukinnyi ukina volley yitwa Yvette ari kuvuga nyine ukuntu yakize nyine kubera asma, yaragwaye asma ageze n'ahantu nyine ajya yipompa ahubwo kubera siporo nyine igendaho birashyira gutyo. Urumva ushobora kuba ufite uburwayi, hari n'igihe no kwa muganga ushobora kugenda akakobeja gukora siporo. Ushobora gukora siporo nyine mva ni ibintu byiza. Icyo basketball yakugejejeho? Icyo yangejejeho njyewe cya mbere hari nyine ugenda wunguka inshuti muri basket, ugenda uhamenyera abantu benshi bakomeye, uravoyaja ukamenya n'abantu ukagira inshuti nyinshi zo mu bindi bihugu. Basket nyine ngiye kindangajeho. Ubu ngubu nyine hari nk'ikintu nabwira umubyeyi wanjye ngo mpiki ngo mpaka kantu nkabyikemura njye nyine ku giti cyanjye. Reka dusoreze kuri ibyo Dumi ahugiye mu muri ino minsi muri iki cyorezo cya COVID-19. Muri ino minsi rero njyewe nk'uko mubizi abatari banabizi ubwo babimenyereho nabizi ko nari naravunitse mu kwezi kwa cumi na kumwe mu kwezi kwa cumi twari turi muri entrainement nyine twenda kujya zone 5 muri Tanzania haburi cyumweru kimwe ngo tugende nibwo navunitse. Noneho ndumva naramaze nk'ukwezi kumwe akaribwo nza gukorerwa operation kuko n'aya marushanwa narayagiyemo ariko ntabwo natinye nagiye nyine ngiye kureba. Ngarutse nibwo nyanyuze mu cyuma basanga bambwira nyine ko bagomba kumbaga. Ubwo bambaze muri Novembre nyine iri kurangira ubwo nari maze igihe nyine numva ntari gukina. Ni nk'aho iyi sezo yanjye yose yabaye niyo nyine nari mbizi ko nyine ngo ntazakina. Ubu rero icyo mugiyemo ndi kwivuza nta kindi, nza kwa dogita buri munsi mu gitondo ngataha nyine nyuma ya saa sita mbona ndi kuruhuka ko mba narushe nakoze ibintu byinshi ngo ngataha nkaruhuka. Haba hari nk'utuntu nyine nshobora kwikoresha mu rugo nkadukora mu gitondo nkagaruka. Nibyo ngibyo mpugiyemo. Gira ubutumwa abafana bawe kuko ubu ndabizi abantu barishimye bishimiye kukubona no kumva uriwe neza. Abafana banjye rero ndabakunda cyabakunda kandi nzakomeza mbakunde. Ikindi ndabizi benshi bakunda kumbaza aho zagaruka ryari iki abantu turawukumbuye mu kibuga nyine bihangane nta kundi nanjye sinjye ariko nzakira kandi igihe nzakirira cyose nzagaruka ndumva subire kuri forme zanjye nyine meze neza. Kandi bakomeze kunsengera kugira rehab yanjye ikomeze kugenda neza nyine byihute nzagaruke nyine ndi fit. Reka tugushimire cyane Edo. Yego, murakoze.